Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse muri aka kanya kuri televiziyo The Book TV. Ndagarutse mu kiganiro cyitwa Bibiliya n'ibindi bitabo. Mu minsi yashize twaraganiriye ku bintu byinshi, ariko nge nkomoza ku mateganya 8 cyangwa se imigambi 8 y'inama y'ubukungu bw'isi yabereye Davos muri 2017. Uyu munsi rero nashatse ko tuyigarukaho, ariko tukavuga n'ibindi bintu. Mbere yuko rero twinjira muri gahunda, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana nziza, tugushimiye ko ari waduhamagaye ukadushyira muri no murimo kugira ngo tugukorere turi ntamenyekana, turabaswa. Mwami, turaguhamagaye ngo uzushyire ubwenge mu byo tuvuga, kandi ubiherekereshe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe n'icyohero cyawe, kugira ngo abantu babashe kubyumva kandi basobanukirwe ibihe dusohoyemo. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye, mu cyumweru cyashize twaganiriye kuri Bibiliya n'ibindi bitabo. Tuvuga ibintu byinshi cyane, tuvuga ku ngazi 9 zerekeza abantu ku buretwa bwa Satani bw'iteka ryose no kurimbuka. Ariko nagiye ngaruka cyane ku migambi 8 y'inama y'isi y'ubukungu y'isi yabereye Davos. Mvugamo imigambi 2 gusa, ariko uyu munsi numvise ibyiza ari uko twifashije n'ijambo ry'Imana twareba iby'iyo migambi. Ntabwo ni butinde cyane nk'uko ushize natinze, nkagenda nisubiramo. Uyu munsi ndihuta kandi ndarasa ku ntego. Rero reka dutangire, kandi mujye mudufasha mu gusenga. Ndashimira cyane abantu baduha amakomenti yo kudukomeza, ndashimira cyane abantu badusengera, ndashimira cyane abantu batugira inama bakatubwira byinshi byo gukora, byo gukosora. Imana ibaha umugisha, kandi n'abatarabona umwanya wo kujyaho ngo barebe, mujye mubapartage barebe, kugira ngo bamenye igihe tugezemo, kuko Imana yaduhagurukije kugira ngo tuvuge iby'iki gihe dusohoyemo. Nabonye hari abantu bakunze kunyaka link ya Dr. Maroni, nagiye nyoherereza, bamwe ntibashe gufunguka, hari menya ari ikibazo cya internet, abandi gafunguka. Gusa nta kidasanzwe, ntabwo ari ukubeshya, ibyo yavuze n'ukuri, yanabisuyemo inshuro nyinshi. Ubu none hari kubivugira kuri Fox News, muzajye kuri Fox News murebe. Gusa ndi kugaya abantu bari kubibona ntibabipartage, kuko jewe mbitangira kwari kugira ngo dutabare abana ntabwo babasha kufata ibyemezo, n'ababyeyi babafata ibyemezo. Kandi kugira ngo umuntu afate icyemezo agomba kuba afite amakuru ahagije. Mudufashe rero duha ababyeyi amakuru ahagije kugira ngo bafate ibyemezo ku bana babo, kuko ni ibintu bazabazwa. Iyo uri umubyeyi ukaba rero utekerereza umwana wawe, ukamufatira icyemezo kimushyira mu kaga, uzabibazwa. Nuko rero mudufashe. Nabonye mutarayipartage cyane, ariko mugerageze muyipartage rwose. Ntabwo abantu 4500 bihagije bayirebye. Nimwohereze rwose abantu bayirebe. izindi zo ni mushaka musihore mwo kuzipartage, ariko ibintu by'abana rwose mubyohereje. Twabikoze dushaka ko abana batagwa mu kibazo batazi, kuko ntabwo babasha kwitekerereza. Ikindi, nkuko nababwiye, nkuko nongeye kubabwira, ibintu bya COVID, the big narrative of COVID is falling apart. Donc ntuze narrative ya COVID, uburyo bari kubivuga, ikinyoma cyari kiriho ubu ngubu kiri kubisasi, kiri gusandara, biri guca hirya no hino mu mateleviziyo, mu banyamakuru, kuri YouTube, mu maguverinoma, biri guca hirya no hino. Donc mutabare rero hakiri kare abantu, kuko mwabonye ko Imana yatangiye guca inzira, bugiye gucya. Cyakora cyo nyine ntitwirare, tugumye dusenge. Nibyo nahoze mbwira abantu, ntimugumye musenge, ntimwirare nko kugira ngo birarangiye, ariko Imana iri kubirangiza kandi bugiye gucya. The big narrative is falling apart.
kwikubita hasi kandi bizasandara. Nibirangiza tuzabona agahenge gatoya. Nibyo nkunda kubwira abantu, ako gahenge nitukabona muzahaguruke mutangire kubwiriza ubutumwa, abatiyejejwe mwiyeze. Mu mbere nk'Abayisirayeli bagiye gusohoka mu Egiputa, Abisirayeli bagiye gusohoka mu Egiputa bafashe amaraso y'umwana w'intama bayashyira ku nkomanizo z'imiryango, inyama zayo bazirya, z'umwana w'intama bazirya bahagaze bakwesa inkweto bagomba kugenda. Natwe igihe tugiye kwinjiramo ni igihe cyo guhaguruka tugashaka amaraso ya Yesu kugira ngo twezwe rwose, hanyuma dukwete inkweto twitegure gutambuka, ko tugiye gutambuka ibihe bikomeye. Reka rero no gutinda kubw'ibyo tangazo, reka twinjire muri gahunda y'uno munsi. Gahunda y'uno munsi igiye kuvuga ku migambi 8 yo kugeza muri 2030 y'inama y'ubukungu yabereye i Davos ni mu Busuwisi muri 2017. Imigambi 8 y'isi yo kugeza muri 2030 y'inama y'ubukungu yabereye i Davos mu Busuwisi muri 2017, ariko turabivuga twifashishije ijambo ry'Imana. Nababwiye kenshi n'ubu ndongera mbisubiremo, ijambo ry'Imana niryo Bibiliya niyoboye isi. Abantu benshi ntabwo babasha kubimenya ko ari Bibiliya iyoboye isi. Hari abayisuzugura, hari abagiye bayisuzugura, ariko cyane cyane mu FF muzitondera abantu bagiye bayisuzugura bazi ubwenge bwinshi cyane. Abenshi babaga bari mu mugambi w'Imana kugira ngo bayobye abantu, ariko birazwi neza ko Bibiliya ariyo iyoboye isi. Hari umuperezida w'umunyamerika witwa Theodore Roosevelt niwe wageze kwandika ngo kuvuga ngo a thorough knowledge of Bible is worth more than a college education. Uvuga ngo ubwenge bwimbitse, ubuhanga bwimbitse cyangwa gusobanukirwa kwimbitse kwa Bibiliya kuruta cyane ubwenge dukura mu ma education, mu bumenyi tuvana mu makoleje twizemo na za universite n'ibiki. Ibi yabivugaga bizi neza, ni umuperezida wo muri Amerika kandi n'umuframaso ukomeye cyane. Yabaga bizi neza ko Bibiliya niyo iyoboye isi. Bibiliya niyo iyoboye isi. Impamvu umuntu ashaka kuvuga ko Bibiliya ari iyoboye isi, tuvuga ko Bibiliya ari iyoboye isi, nuko ibigaragara abantu benshi ntabwo babizi. Abantu bayoboye isi ni abangaba, those guys, les Jésuites. Abayesuite nibo bayoboye isi. Nibo tukunda kuvuga aba Illuminati, abaframaso, abaki, ariko abayesuite bari hejuru yabo bose kandi basobanukiwe cyane kurenza n'abapasteri bacu tujya tubona bigisha. Basobanukiwe Bibiliya cyane ubuhanuzi, kubera yuko ni abantu baba barinjiye cyane muri meditation satanique bakamenya ibintu bihishwe. Yabonye ubuhanuzi bukomeye bwerekeza neza bwerekana neza uko isi igiye kurangira, barabuhisha. Ntagiye mwumva ubuhanuzi bwagiye buhishwa. Hari nk'ubuhanuzi bwahishwe bw'umugabo bw'umweveke bita Saint Nicolas, umukatolike. Abantu bazarebe babwita la prophétie de pape, ni ubuhanuzi bw'abapapa bwa Saint Nicolas. Nubusoma neza ukabusoma neza uzasobanukirwa igihe dusohoye. Wenda ndibuze kugarukaho gato ariko ntago ndi butindeho cyane. Hari ubuhanuzi bwa nanone buhishwe Vatikani bwitwa la prophétie de la Sainte Semaine. Ni ubuhanuzi bw'icyumweru gitagatifu. Iyo bavuze icyumweru gitagatifu mu Katolike, ni icyumweru gitangira kuri Mashami kigaca kuri ya miboro ya Yesu kikazagera kuri Pasika. Icyo ubuhanuzi rero buvuga kuri babwitiriye la prophétie de la Sainte Semaine. Ubwo nabwo barabuhishe i Vatikani, kuko ubuhanuzi bwose babashe kwanaliza neza aba bagabo, those guys babandi naberetse mu kanya, yabashe kuganaliza neza bakabona burasobanura neza uko isi izarangira. Barabuhisha. Noneho ubwo muri Bibiliya bwo ntacyo babasha kubukoraho. Barwanye nayo kuva kera, murabizi. Barwana nayo bavanamo ubuhanuzi bwa Enoki. Ubuhanuzi bwa Enoki nabwo abantu, umuntu udakomeye mu by'Imana agira ngo ni ubuyobe, ariko ubuhanuzi Enoki yarahanuye
ahanura uko isi izarangira. Enoki Yesu yaramukotinze ari kwigisha. Enoki Yuda mu rwandiko rwa Yuda yaramukotinze ari kwigisha. Petero yaramukotinze ari kwigisha. Enoki yarahanuye. Enoki yagenana n'Imana imyaka 350. Ntabwo abantu ba John Ryange bashobora guhanura ngo Enoki abure guhanura. Enoki yarahanuye rero. Enoki yarahanuye mumbabarire, ntabwo nashaka kuvuga John Ryange, mumbabarire. Nawe ambabarire. Donc abantu nk'abariya tubona n'abandi benshi tujya tubona bari kuvuga ngo barahanura, ntabwo bashobora kuba guhanura ngo ibintu tubifate oseriye, ariko ntidufate oseriye ibyo Enoki yahanuye. Enoki rero yarahanuye ubuhanuzi bise ngo la prophétie de 10 semaines, ni ubuhanuzi bw'ibyumweru 10. Wenda abazashaka kumva basobanurira nzabasobanurira, ntabwo nabisobanura hanga ko ari ibintu byinshi umuntu abadashaka kuvuga kuko ntabwo uzi ko abantu bazabyakira. Ariko rero Enoki nawe yarahanuye, kandi ubuhanuzi barwana nabwo babuvana muri Bibiliya dukoresha ubu ngubu, barabubika ubwo bwabo barabufite kandi bazi. Niyo mpamvu bamenye igihe tugezemo kurenza twebwe. Sinzi niba muri kunkurikira, ariko ubuhanuzi bwose bwerekana igihe cy'iminsi y'imperuka n'uko isi izarangira, those guys nabaretse barabuhisha, kubera yuko babasha kubwanariza kurenza ko twe dushobora kubwanariza, noneho bakabuhisha. Rero ntaratinda, reka twinjire muri gahunda y'uno munsi, ntaza gutinda. Reka dusome muri Danieli ibice 11 umurongo wa 20 kugeza kuri 31. Danieli ibice 11 umurongo wa 20 kugeza ku 31. Turasoma twihuta kuko turaza gusoma no mu Gifaransa. Hari akantu shaka turebaho, ntabwo turi butinde. Danieli ibice 11 umurongo wa 20, reka duhere no 20 kugeza kwa 31. 11:20 kugeza kwa 31 aranditse ngo bukeye hazahaguruka undi mu cyimbo cye uzohereza umukoresha w'ikoro mu gihugu gifite ubwiza, nawe nihashira iminsi mike azarimburwa atazize uburakari cyangwa intambara. Bukeye mu cyimbo cye hazahaguruka umuntu w'isuzugurwa udahawe icyubahiro cy'ubwami, ariko azaza mu gihe cyo kwirara, azihesha igihugu kwihakirizwa kwe. Ingabo zizatemba imbere ye nk'umwuzure zimenagurike, ndetse n'umutware w'isezerano nawe nuko. Kandi nibamara gusezerana nawe azamuriganya, kuko azaza yihinduye umunyambaraga, nubwo azaba afite abantu bake. Mu minsi yo kwirara azatera ahantu harumbuka hose mu gihugu, akora ibyo basekuruza batigeze bakora. Agabanye abantu be imicuzo, imicuzo n'iminyago n'ubutunzi, ndetse azamara igihe gito yigiriye inama yo gutera ibihome byaho bikomeye. Maze namara kwiyungura amaboko n'ubushizi bw'amanga, azatera umwami w'ikusi atabaranye n'ingabo nyinshi. Nuko umwami w'ikusi azarwana intambara afite ingabo nyinshi zikomeye cyane, ariko ntazashikama, kuko bazamugambanira, ndetse abazaba batunzwe nawe bazamurimbura. Ingabo ze zizangara, kandi abenshi muri bo bazicwa. Reka no gukomeza ku mirongo wa 27, aho nshaka kuvuga ni ahantu havuga ngo mu minsi yo kwirara azatera ahantu harumbuka hose ho mu gihugu, akora ibyo basekuru na basekuza batigeze gukora. Agabanya abantu be imicuzo n'iminyago n'ubutunzi, azamara igihe gito yigiriye inama yo gutera ibihome byaho bikomeye.
uyu ni antikristo. Ni Bibiliya yari gukomoza, yari guhanura uko antikristo azinjira akaza agatera ahantu hakomeye, ngo azaza ari umuntu woroheje utari ufite icyubahiro cy'ubwami. Baranakomeza bakazavuga n'ukuntu atazishimira, atazari umuntu wishimira iby'abagore ntacyo bizaba bimutwaye, ntacyo bizaba bimubwiye, ngo azabaza ari umuntu woroheje, ngo adafite icyubahiro cy'ubwami, ngo azatera ahantu hakomeye, ngo azagabanya abantu be imicuzo n'iminyago myinshi. ndagira ngo mbabwire ngo aba bantu bo muri bo bayobora isi, hari umwanditsi wabise le psychopathe, ndaza kubigarukaho gatoya. Abantu bayobora le psychopathe ni abantu babasazi, nk'abantu barwaye mu mutwe. Abantu bayoboye isi, iyo bajya gukora imipango barebera kuri Bibiliya, bareba ibyo Bibiliya yahanuye, kuko bo barayizera. Twebwe nitwe bahinduye nk'abantu b'abasazi batizera Bibiliya, ariko bo barayizera 100%. Barayizera 100%, kandi basobanukiwe cyane ubuhanuzi 100 kurenza twe. Sinavuga ngo 100%, kurenza uko twebwe tubusobanuye. Iyo bapanga rero gahunda, barabizi ko badashobora kunyuranya n'ibyo Bibiliya yahanuye, kuko bazi neza ko Satani ubwe yarwanye n'Imana, araneshwa, aramanuka. Imigambi ye yose ajya panga, Imana irayinesha. Rimwe na rimwe abantu tukagira ngo Satani ufite imbaraga, ariko Satani ntago afite imbaraga, ahubwo Imana niyo ifite imbaraga. Rero bizera Imana, bazi ijambo ry'Imana, bazi Bibiliya, bazi kandi ubuhanuzi, barabusoma neza bakabunonosora, bakagerageza ku buryo binjiza imipango yabo mu buhanuzi. Reka rero tudatinze tutangire iyi migambi 8 yi Davos. Davos nababwiye ko ari mu Busuwisi, niho habereye inama y'ubukungu bw'isi ya 2017. Iyo nama y'ubukungu bw'isi iyoborwa n'umugabo witwa Klaus Schwab, ni Umudage, ufite engineer ufite umwenjeniyeri, akaba afite na doctora muri economy. Niwe uyobora inama y'ubukungu, niwe uyitegura kandi niwe uyobora. Mwakunze kumva muvugaho inshuro nyinshi cyane, nuko muri ibi bihe turimo, ibihe bya COVID-19 n'ibizayikurikira, niwe arabizi cyane, nibo bagiye babitegura. Yabyanditseho n'igitabo cyitwa COVID-19 The Great Reset. COVID-19 na Great Reset ni nko gutangiza ibintu byose bushya. Yabyanditseho igitabo. Rero ndagenda mugarukaho, cyangwa se mwumvise muvuga, ni Klaus Schwab, ni uyoboye inama y'igihugu, inama y'ubukungu bw'isi, ni uyitegura, ni uyobora. Reka two gutinda duhere rero ku mugambi wa mbere. Umugambi wa mbere byanditse mu Cyongereza, ariko nagenda bishyira mu Gifaransa, ntabwo ndi butinde mu Cyongereza, nahita bishyira mu Gifaransa, mu Kinyarwanda nako. Ravuga ngo all product will have become services. Buri kintu cyose kizahinduka service. Guhera ku nzu, iyo ni intuze n'umugambi wa mbere. Guhera ku nzu, imodoka, imyenda, ameza, ikintu cyose ufite kizahinduka service. Ni ukuvuga ngo uzajya ugikodesha, n'ubu utagikeneye ugitange mu basanzwe babikodesha, hanyuma bagihe undi muntu ugikeneye. Buri kintu cyose kiriho ku isi, twebwe twajyaga mu isoko tukahaha tukazana iwacu mu rugo, ukanagikoresha n'igihe gito ukaba utanagikeneye, kizahinduka service. Niho kaka modo passe kabo kavuga ngo you will own nothing and you will be happy. Ngo nta kintu uzaba ufite, ariko uzaba unezerewe. Tuzakora ku buryo nta kintu na kimwe ufite uzaba utunze cyitwa cyawe, ariko uzaba unezerewe. Babyerekana n'umugabo uri guseka, nyine umusore uri guseka, avuga ati nta kintu na kimwe mfite cyitwa icyanjye hano, ariko ndanezerewe. Baravuga ngo nibyo ushaka ko tukuzanira, dukoresha drone zize bizibirivure ku muryango iwawe. Nta na kimwe cyawe cyitwa cyawe uzaba ufite. Turibuze kubigarukaho, muraza kumva amayeri ari muri ibi bintu.
ubu hari abantu batangiye kugurisha, harimo abantu batangiye kugurisha ibibanza byabo bafite n'amazu, bakagura ibibanza biri virtuel. Ibibanza biri virtuel, hari abagurishije ibibanza bafite bakagurisha n'amazu, bakagura ibibanza biri virtuel, kuko muri no minsi bari kugenda bakurura abantu babereka ko ukigura ejo kikaba kikubisemo kingutsemo kabiri, ukaza ukakigurisha, ukongera ukumvura ukababira, ni nk'urusimbi. Bari gukoresha ibintu nk'uko bakina urusimbi, kwa kundi bagenda bakoresha bikarangira ibintu byose babitwaye. Bizarangira ibintu byose babitwaye, abantu benshi ntabwo bari kubikurikira neza. Bizarangira ibintu byose babitwaye, umuntu asigare ari daro virtuel. Nta kintu na kimwe cyitwa icye afite. Ibyo ushaka kuba ufite, ibyo wagombye kuba uri gukoresha, ukabikodesha kuri bo. Icya kabiri, umugambi wa kabiri uravuga ngo there is a global price on carbon. Ubusanzwe hari igiciro cy'isi yose, uko isi yose ikonsoma carbone. Carbone yavuze carbone, wumva imyuka ihumanya ikirere. Uko isi yose ishyira carbone mu kirere igahumanya ikirere, ibyo bifite igiciro cyabyo baragikarikiriye. Bazakora rero ku buryo buri muntu ku giti cye, noneho buri muntu ubundi Ubushinwa nibwo bwari buri imbere mu bihugu, ariko noneho bizava ku bihugu bijye noneho ku muntu ku giti cyawe. Bavuga bati bitewe n'uko konsoma n'ibyo ukora byose, wowe ubwawe ugomba gutanga amafaranga angana gutya kuko wanduza ikirere, ku muntu ku giti cye. Ibyo ntabwo tubitindaho, ariko n'uburyo nabwo bwo kuzajya bafite bwo kuzajya bakuraho abantu amafaranga bazakoresha. Umugambi wa gatatu haranditse ngo US dominance is over. US dominance is over. Ni ukuvuga ngo ntuze ngo ubuhangange bwa Amerika burarangiye. Bagakomeza bavuga ngo we have a handful of global powers. Ngo dufite abandi bantu, ibindi bihugu, dufite ibindi bihugu bikeya binabyo bikomeye byagombye kuzamuka kurenza Amerika. Ubuhangange bwa Amerika burarangiye. Mwabonye kuri yantuze ya cover ya The Economist yo muri 2022 ko bavuze ko ubu noneho Amerika na China nibyo bigiye guhangana, ariko China izajya hejuru, Amerika ijye hasi. Turibuze kureba impamvu babikora gutya, bazabikora gutya. Turibuze kureba impamvu bazabikora gutya mu kindi mundi mugambi uri buze gukurikiraho, ariko China izajya hejuru ya Amerika. Donc ubuhangange bwa Amerika over. Igice umugambi wa kane, Fireway Hospital Hello Home Hospital. Fireway Hospital Hello Home Hospital. No kuvuga ngo noneho ngo donc hopitali bya hopitali nabibwiye bushize, ibitaro bazabisezerera, bazabihindura ibindi bintu, wenda bazashyiramo amadepo, wenda bazashyiramo intuze ibintu bitandukanye, wenda bazashyiramo za supermarché cyangwa nakoso amadepo n'ibindi bitandukanye. Ariko ibitaro bizarangira muri 2030. Nta bitaro bizaba bikiriho, bavuga ko nta bitaro bizaba bikiriho kuko abantu bazabavurirwa mu rugo. Narababwiye ko kubera ko bazaba baragushyizemo microchip igukontorora ibyo ukeneye byose, ibyo ufite mu mubiri. Nimba ufite cholesterol nyinshi, nimba ufite isukari nyinshi cyangwa nkeya, nimba ufite ikibazo cy'umwuka, nimba ufite ikibazo cy'uburwayi bwa sima cyangwa se ibiki, n'ibyo wariye, n'ibyo wariye ubushize, n'ibiri mu mubiri wawe, bagushyiramo microchip ibikubwira byose byawe n'ibyo ukeneye kugira ngo ubashe kuguma kubaho. Kubera yuko n'amasosiyete d'assurance ntazongera kwasira abantu. Nk'ubu ngubu par exemple nashobora kujya kwiyasira kuri assurance vie, hano haba assurance vie. Nongere mbabwire yuko abantu bari gupfa bazize COVID-19, bazize inkingo, kuko hari abantu bari gupfa bazize inkingo. Hano barahari, naho ngaho barahari, ubwo nuko nta information baba hari ko hano barahari. Numvise ikiganiro cy'umuntu uhamagaye kuri ntuze kuri assurance avuga ati umuntu wanjye amaze gupfa kandi apfuye azize urukingo. Arambwira bati désolé madame, ntago bishoboka, ntago twigeze twasira inkingo ziri experimentale. Ati ibyo tubifata nko kwiyahura, nta mafaranga tubo.
bamwima amafaranga kandi yarakoteje atanga ari gukora assurance y'ubuzima. Hano rero iyo ushaka gufata assurance y'ubuzima baraguhamagara bakakubaza ibibazo byinshi bitandukanye, bakakubaza batese unywa inzoga, ushobora kubabeshya kutayinywa kandi uyinywa, unywa itabi kuko babibaza kuri telefone, ushobora kubaza kutarinywa kandi urinywa, unywa drogue, ushobora kubabwira ko utanywa drogue kandi uzinywa, ese hari imiti ufata, ushobora kubabwira ko nta miti ufata kandi uyifata kuko icyo bita hari ibyo bita ntuze secret yo kwa muganga. Ntago washobora guhamagara kwa muganga ngo wabaze umudokiteri wawe bati umuntu wawe arwaye ibiki, ubu ngubu birabujijwe. Ariko muri icyo gihe nibamara gushyiraho microchip bazafite byose imbere yawe. Nigeze kubona akanuzaga sketch kigeze gucaho, hari umuntu wakanyeherereje gasekeje cyane, umuntu ashaka kugura pizza arahamagara ngo ndashaka kugura pizza, amagara kuri ntuze hano hari pizza bita Domino, hari ashaka nkuko yahamagara kuri Domino, agiye guhamagara yumva yitabwe na Google aramubwira ngo twaguze iyo nimero, ntabwo ari Domino ikitaba iyo nimero, ni twebwe tuyitaba. Ahubwo ati rero ndashaka gukomanda pizza, ati wi, ati turabizi, ati nkuko bisanzwe nkuko ajya gukomanda, ati wi, ati ni nkuko najya nkomanda, ati pizza irimo ifite croûte nini cya kintuze cy'umutsima, ifite ntuze fromage nini, ifite za pepperoni, biki byinshi cyane. Barangije bavuga ngo désolé, ngo ntabwo ntubyemewe, ngo kubera yuko ngo umubiri wawe ngo nimo cholesterol, ngo nibiki baramubwira bati ahubwo hamagara reka tukohereze pizza ifite y'imboga irimo imboga nyinshi cyane. Arangara tsemba ati gewe ati nibyo ngibyo muvuga ngo ndarwaye, ateje ubundi narivuza. Ati wivuje gute se ko twebwe tureba ikarita yawe tukabona nta mafaranga yavuye yo kugura imiti? Ati nayiguze, ati ku mafaranga nari mfite cash, ati ubwo ayo mafaranga rero ntigeze uyadekarara kuko tutayabonye muri ntuze yawe muri declaration d'impôt y'umwaka ushize. Ati ubwo rero ni donc urumva information zawe zose bazaba bazifite ku buryo nujya gufata na assurance bagomba kukubwira bati iyi assurance ntidushobora kuyiguha bitewe n'ibiryo urya, cyangwa se turaguha iyi ngiyi, kandi n'ubibeshya ukarya ibiryo twakubujije kurya, assurance tuzahita tuyikupa, amafaranga watanze yose ubura yahombye. Niko bimeze. Ni ukuvuga ngo rero bazajya guha produit zawe ugiye mu rugo iwawe, ujye ukoresha nkuko nababwiye ubushize nk'ibigori biri OGM, biguha imbuto bakaguha n'imiti ugomba gutera n'amafumbire ugomba gukoresha. Barabaho ngo technology zagabanya indwara, cyo ni cyambere. Imodoka zitatwarwa n'abantu kuko nazo batanye no kuzikora, zarakozwe ntuze Tesla yasohoye izambere zitatwarwa n'abantu, zizagabanya accident. Ubuvuzi bwo kurinda nibwo bazashyira imbere, bwo kwirinda cyane nibwo bazashyira imbere kurenza ubuvuzi bwo kuza bavura indwara yamaze kukugeramo. Ni ukuvuga ngo baratekereza yuko ntacyo ibitaro bizaba bikimaze. Dukomeze tujye kuri ntuze ya gatanu, ku mugambi wa gatanu. Umugambi wa gatanu uravuga ngo we are eating much less meat. We are eating much less meat. Noneho muri 2030 tuzaba turi kurya inyama nkeya zishoboka. Donc izaba produit ubu ngubu n'ubundi yari produit de luxe, yari produit de luxe, ariko nkatwe nk'abantu ba muri bihugu hari n'abandi benshi no muri Afrika ntago twayita inyama, ntago zikiri produit de luxe. Abantu bashobora kuzigura bakazirya, ushobora no kutazigura ukazorora, ukaba wiyororeye nk'udukwavu twawe, abantu ukabiyorera nk'inkoko n'ibiki byose ukibagira ukirira. Ariko ubu ngubu noneho bizaba ari produit de luxe kandi yemerewe abantu bakeya cyane. Narabibasobanuriye impamvu abandi batazabemera kurya inyama, kubera yuko abantu bazajya bapfa imibiri bayirye bayikoramo ibiryo. Ntago rero umuntu baba bakwemereye bazi ko uzapfa bakakurya bakwemerera kurya inyama. Ikindi cya kabiri baravuga bo ntago batanga iyo ntuze cyakora Jack Atari we yaravuze mu cya gitabo cye, ariko hano muri iyi migambi uko bayanditse ntago batanga iyo mpamvu, ahubwo baravuga ngo ni uburyo bwo kurinda ibidukikije na biodiversity, urusobekane rw'ibinyabuzima. Ariko ibintu by'intuze by'ibidukikije, ibi bintu n'intuze n'izi, it's a big joke. ni nka ntuze
n'uburyo bwo kudutera igipindi, ntabwo ari ibidukikije bari kurinda, kuko Bibiliya nuko yerekana mu bihe by'imperuka, mu minsi ya nyuma y'imperuka, ibidukikije bizaba byarageze byaraguye, ibintu byarabaye byaradegereye, ahantu harabaye habi, ibintu byinshi byarabaye bibi. Kandi ikindi cya kabiri, ibintu batubeshya, amanama bajyamo ngo y'ibidukikije baba bari kubeshya. Ngewe nasomye iki gitabo, nubwo nagisomye harimo biragoye kubonamo ibintu byinshi cyane bijyanye n'abayezuiti, ariko hari ahantu naguye mbona kuri ntuze ku indahiro y'abayezuiti, ntabwo nyivuga yose, harimo ibintu bikomeye cyane biteye n'ubwoba, ariko ndavuga ibintu bishekeje bimwe, akantu gashekeje kamwe karimo kavuga ngo uzemera, iyo bari kurahira baragezaho bakakubwira ngo uzemera kujya kwisekesha mu nama z'ibidukikije kandi uzibanga ry'isanzure n'ibinyabuzima n'ibindi byose biri ku isi. Uzemera kujya kwisekesha, tu accepteras d'aller te faire ridiculiser dans des réunions d'environnement et climat n'ibindi byinshi cyane. Barabizi neza ko ari big joke, ni uburyo bwo kutubeshya, ni uburyo bwo kudukinga ibikarito mu maso, kuko niyo urebye inama ukuntu ziba zikurikiwe, ubushize hari inama basohoye nuze uyu mugabo wo hepfo ahangaha, uyu perezida wo muri hepfo ahangaha we yari gusinzira aturi ibishyito rwose, n'umukurikiye bose bari gusinzira. Ntabwo ziriya nama bazigiyemo kubera ibidukikije, ahubwo nyuma baba bafite ibintu byinshi bibera awikoro baba bari gupanga bijyanye n'uko isi naho isi bari kuyerekeza mu mugambi wa Antikristo. Reka no gutinda aho ngaho, ni ukuvuga ngo rero inyama bazazigabanya, bazazisigira abantu bo hejuru cyane, bakeya cyane, izaba ari produit yemerewe abantu bakeya cyane. Umugambi wa gatandatu baravuga ngo today Syrian refugees 2030 CEOs. Ni ukuvuga ngo ubungubu impunzi zo muri Syria tuzita nyine impunzi zo muri Syria, ariko muri 2030 aba bantu bitwa impunzi hazajya hahunga abantu bashobora kwiyintegra, bashobora no kuba ba CEO b'ama entreprise bageze ahantu. Ni ukuvuga ngo ntabwo bazongera kwemerera impunzi, sibyo, zigenda zihunga zidashobora kwiyintegra ahantu. Byarutwa bakabica bakabamara, ariko bagasigara abantu bashobora kujyana aho bageze bakabentegra muri ekonomi, bamwe bakaba CEOs, abandi bakabentegra muri ekonomi. Ntabwo ibingibi ndi bubitindeho, mwarabibonye ubushize bisobanura kuri byantuze kuri ya the cover ya The Economist. Umugambi wa 8 uravuga ngo the values that built the West countries will have been tested to breaking point. Numango izi valeri cyangwa se indangagaciro zubatse ibihugu byo muri West. Ibihugu byo muri West bavuga ibihugu byo muri Uburayi, Amerika, Australia, nibyo bihugu byo muri West. Na Uburusiya nabyo wabushyiramo. Uburayi, Amerika na Australia, ariko Uburusiya reka tuvanemo. Uburayi, Amerika na Australia nibyo bihugu byo muri West. Ati izo valeri, izo ndangagaciro zubatse ibyo bihugu bazaba barazigerageje ku buryo zigera kunuze ku bushobozi bwazo bwa nyuma zitagishoboye gukora. Kandi izi ndangagaciro ni indangagaciro zashingiwe ku Kristo, ku ijambo ry'Imana, kuba Imana n'ubukristo nibyo byatanze za demokrasi, abantu bakubahana ibitekerezo, abarushije abandi amajwi bakaba ari bayobora. Ubu rero izo ndangagaciro ntacyo zizaba zikimaze. Ni nayo mpamvu abantu bajya babyibaza, ni mpamvu batajya nta kintu bakora ku Burusiya, nta kintu bakora ku Bushinwa nubwo ari abadiktateri, nta kintu bashobora gukora kuri Korea du Nord nubwo ari abadiktateri, kubera ko bashaka kwerekana ko iyo systeme ya dictature ariyo yareyishishe kurenza izi demokrasi twebwe tuvuga turata. Niyo mpamvu bavuga bati, niyo mpamvu muri yantuze kuri The Economist 2022 bashyizeho ko Ubushinwa buzaba buri hejuru, nukugira ngo berekane Amerika. Ubundi Amerika bayikonsidera nk'igihugu kiyoboye le monde libre, donc kiyoboye
isi yigenga, isi ikoreshwa iyo ya demokarasi, uretse ko byabaye ubushize mu matora ya ntuze ya uriho na Donald Trump, ibyabaye mwarabibonye, nta demokarasi irimo, ariko bavuga ko Amerika ari iyoboye ibihugu byose byigenga bifite ntuze bigendera ku mahame ya demokarasi. Noneho rero bazafata ku buryo Ubushinwa buzamuka bukajya hejuru ya Amerika kugira ngo berekane ko ya mahame ya demokarasi n'ibijyanye n'ubukristo twari twarashingiyeho cyangwa se bari barashingiyeho bashinga ibihugu byabo bitakigize icyo bimaze. Bavuga ibingibi, umwe wari uyoboye umuntu uyoboye, ndashaka kugagarukaho mwumva ibintu bitangaje. Umuntu wavuze ayo magambo ngiye kuvuga yitwa Kenneth Roth. Kenneth Roth ni executive director of Human Rights Watch, ni umuntu niwe uyoboye umuryango w'uburenganzira uharanira uburenganzira bwa muntu ku isi. Kenneth Roth yaravuze ngo le majoritarisme absolu et les attaques contre notre système de frais et de contrepoids constituent peut-être aujourd'hui le plus grand danger pour l'avenir des démocraties occidentales. Ni nko kuvuga ngo uburyo bwo kuvuga ngo abenshi nibo bagomba kuyobora, uburyo bwo kuvuga ngo abenshi nibo bagomba kuyobora ni danger ku hazaza k'ibihugu byitwa ko biyobowe na demokarasi. Ni ukuvuga ngo ntabwo bakibishaka, barashaka dictature. Impamvu ni uko antikristo agomba kuyoboza dictature, azayoboza igitugu. Tugeze ku mugambi wa 8 ari wo wa nyuma. Ni umugambi avuga ngo by the 2030s will be ready to move human toward the red planet. Ni ukuvuga ngo muri 2030 by the 2030s will be ready to move human toward the red planet. Ni ukuvuga ngo muri 2030 tuzaba dushobora kohereza abantu ku mubumbe utukura kuri Mars. Ibi ngibi murabizi nibyo birwavuga, habanje kuzamo ibihugu bakaba byo bikora iyo course vers l'espace, ariko ubu noneho uhajemo n'amakampani ari gukora amaproje atandukanye kugira ngo azatangiye kujyana abaturiste kuri Mars. Abaturiste cyangwa se abantu bazajya no gutura kuri Mars, hari abantu batangiye kugurayo ibibanza. Uyu mugabo nababwiye witwa Elon Musk uyobora Tesla yavanye amafaranga menshi cyane mu kugurisha ibibanza kuri Mars, arayabika birumvikana. Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo niyo wazazamura icyari cyawe ukakishyira mu bushorishori bw'ijuru, ngo naho nzaguhanurayo. Baravuga rero ngo big science, science nyine science y'ikirenga izabasha gusubiza ibibazo byinshi twibaza, harimo ibibazo by'ubuzima hano ku isi n'ibibazo bijyanye n'isanzure. Kandi bakavuga yuko bazabasha gutuma abantu baganira bavumbura ko hari abandi bantu batuye ku yindi migabane, ko kuvuga abantu ibindi biremwa bimeze nk'abantu birusha n'abantu ubwenge bituye ku yindi migabane, ariko abo ni abadayimoni birumvikana, bituye ku yindi migabane, kandi bazabasha gukonekta ni ibyo biremwa n'abantu. Nabwo ubushize yuko ubu ngubu NASA yangaje abantu b'abateologien 24 harimo n'abaprotesta benshi n'abapretre b'abakatolike benshi muri abo ngabo 24 barabangaje kugira ngo babashe kubakorera ikinyoma gikomeye cy'ukuntu bazasobanurira abantu ko hari abandi bantu, hari ibindi biremwa bibasha kuvuga, bibasha gukominikana n'abantu biri mu yindi migabane, n'ukuntu bashobora kubahuza, ni bazahuza abantu n'ibyo biremwa. Rero nagira ngo mbabwire ngo mu Gifaransa hari umufilosofe wavuze mu Gifaransa ngo aucun peuple sans roi, sans loi et sans foi. Hari ejo bundi bongiyeho ngo sa metaverse cyangwa metaphysique. Nta shyanga ribaho ritagira umwami,
bitagira amategeko, bitagira n'imyizerere. Ubu noneho bongeyeho bitagira no hakurya y'icyo twita ubuzima. Rero aba bantu uko nababwiye barashaka kurema un peuple, barashaka kurema abantu bakabaha umwami w'antikristo, bakabaha kwizera aribyo bita tekinoloji, nkuko ifaranga bazaba barakoze rizaba rivuga ngo ni tech we trust, bazabaha kwizera ibyo iyi tekinoloji big science, hanyuma babahe n'amategeko bagenderaho, nka bya bindi twasomye bya ataravuga ati nzabaha umutima mushya, donc babahe n'amategeko bagenderaho, hanyuma babahe no hakurya y'ibyo bita ubuzima. Hari igihe tubitekereza umuntu akagira ngo ni ibintu byoroshye, hari igihe tubitekereza umuntu akagira ngo ni ibintu byoroshye, ariko igihe umunsi metaverse izatangira gukora, muzabona skandale zizaba. Ubu ngubu abantu twebwe hano muri ibi bihugu, abantu umwana yatwawe n'imikino yo kuri televiziyo, yo kuri internet, yo kuri ordinateur, biba ari ibintu bikomeye cyane ku buryo bagomba gushaka n'umusicologue. Nigeze gukorana n'umuntu arambwira, umusaza arambwira ati ngubu uti hano nakoranaga n'umuhungu wanjye, atariko yagiye muri konji atavumbura umukino kuri internet, atatangira gukina, ataba obsede, ati ahita atakazi arakihorera. Atariko naramubwiye ngo ntushobora kuzongera kuba mu nzu yanjye udashatse umusicologue ngo abashe abanze akuvure. Ati umusicologue yaramurebye aravuga ati ni obsession, ati nukugenda buhoro buhoro, ati ntakunda. Ariko icyo gihe yamwandikiye igipapuro cy'uko arwaye kugira ngo bamuhe ni leta kumufashe, yamwandikiye igipapuro cy'uko arwaye kugira ngo leta igumufashe. Hano rero izo obsession zitwara abantu ku buryo arimo n'abantu bakina, abantu bakuru bakina bambaye kushe twambika abana kugira ngo nibiyanduza bitatasha imyenda y'inyuma, nabo bantu barazi kugira ngo atari buze kubona umwanya wo kujya kuri toilette ari we yatwawe, yambara kushe akayikoramo ibintu byose, akaza kubikoramo umukino urangiye. Ni ibintu bikomeye cyane. Iyo metaverse yo ntago ubu ngubu bari kubikina bari inyuma yabyo, ari umuntu ushobora gukura amaboko akabirekora, cyangwa akavuga ati ndabiretse, cyangwa akavuga ati ndananiwe ndabiretse. Ariko noneho metaverse yo uzaba uri connecte ku mutwe wawe, uzajya ukanda uconnecte kuri uwo mukino uhita utwarwa, kandi ari ibintu utabasha gukontorora, si wowe uri kubikontorora. Mwibaze nk'umuntu uri muri ascenseur ari kuzamuka muri ascenseur igahagarara cyangwa kagira ikibazo, ikintu kiba nuko ahamagara akabasha guhamagara, noneho uzaba watwawe uri muri ibyo bintu mw'imbere, hanyuma wewe bashobora kubigufungiraho. Umuntu agagare ari muri salo ujya kubona ibintu byose biri kwisohora, nimba ari imyanda nyine iri kwisohora, kugeza igihe ugahamagara ngo babikiranure, noneho abashe kugaruka. Ni ibintu bikomeye cyane. Wenda tuzagenda tubireba, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ibi bintu byose uko bagiye babitegura, mu kurangiza ibintu byose uko bagiye babiteguye bashingiye kuri kira gice cyo muri Daniel ibice 11 guhera ku 20 kugenda kumanuka. Barashaka gukereya ahantu, barashaka gukora inzira antikristo azacamo kugira ngo ayobore isi. Antikristo azacamo kugira ngo ayobore isi, azaba ari umuntu ushobora kubakuraho intuze, kubakuraho amafaranga ku makonte mutabizi, azajya bishyuza nimba tuvuge bitewe nuko wakoze n'ibyo wakoze na carbone wadegajije, bajya babakuraho utabizi. Bazakora systeme imworoheye rwose kugira ngo abashe gusoza umugambi wo kuyobora isi. Reka turangiriza ku kantu gatoya kajyanye nuko isi iyobowe muri iki gihe, nk'ikimenyetso cyuko tugeze mu bihe bya nyuma. Sinzi nimba mwarigeze mwibaza impamvu papa uriho ari umuyezuite, akaba afite nyine na papa wirabura, babandi babita ngo papa b'umukara cyangwa papa wirabura, black pope.
we agomba kuba ari umujesuite, bakaba baratoye perezida wa Amerika umeze kuriya mwabonye, ariko ari umukatolike uri convaincu ujya gusenga buri cyumweru. Perezida wa Amerika sinzi abantu ntago mujya abantu tujya tubitekerezaho cyane, ariko mwibaze umuperezida w'igihugu nka kiriya gikomeye, banakoze uko bashoboye kose bakamwibira amajwi kugira ngo abashe kujya ku butegetsi atazi no kuvuga. Si ukuvuga ngo ijwi risohoke nabyo ntabishoboye, ariko no kugira ngo yajanse amagambo akubwira ibintu wumva ibitekerezo bye bigiye umujyi umwe, abanyamakuru bamubaza abashe kusubiza ntabwo abishoboye. hari igihe umunyamakuru kuri Sky News yo muri Australia yigeze gucishaho extrait ya ntuze ya interview y'uyu mugabo muri, sinzi impamvu ndi kwibagirwa izina rye no kugira ngo hari ntarivuga, hari Imana iri kugenda ishyiraho guidelines kubyo ndi kuvuga kugira ngo ntavuga izina rye. Uyu mugabo uri hano hepfo, uyu nguyu yoboye Amerika ahangaha, yigeze kuvuga ijambo Sky News yarigarura, umunyamakuru avuga ngo ndatanga sheke y'amadolari 1000 ku muntu wese ubasha gusobanura ibyo uyu mugabo mu perezida wa Amerika amaze kuvuga, ubasha kuvuga gubisubira akabivuga neza, ati avuze ibi ngibi ko barashakisha ikintu avuze barakibura. Uwo niwe mu perezida wa Amerika, akaba ari muri iki donc ni nkuko uyu mugabo yabyanditse, yanditse ngo c'est psychopathe qui nous gouverne, yitwa Jari Kelly yanditse iki gitabo cyitwa c'est psychopathe qui nous gouverne. Yaravuze ngo ce sont les princes de dérèglement, ce sont les princes de dérèglement, du narcissisme, de l'aberration et parfois de la cruauté. Certains sont catalogués par l'ONU comme des criminels de guerre ou encore accusés de génocide. Arakomeza. Nabangaba muri no minsi ya nyuma, nuko na mbere Satani yagendaga ahitamo abantu bari kubayobora, bamufasha kuyobora, bamufasha kwihutisha umugambi wa Antikristo, ariko muri no minsi ya nyuma yafashe isi ayishyira mu maboko y'abantu nk'abangaba. Navuze ko ndi burangize ku buhanuzi bwa Saint Nicolas. Abantu b'Akatolike mumbabarire cyane. Ubuhanuzi Saint Nicolas yari umweveke, ntabwo ari giye wanditse kino gitabo cyitwa Les dossiers noirs du Vatican. Muri iki gitabo harimo dossier nyinshi cyane ntari bugeho, ariko harimo na prophétie de pape, harimo ubuhanuzi bw'abapapa bwasohowe na Saint Nicolas. Saint Nicolas yari umweveke. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo bahanuzi ngo se ngo hari haba, no, Imana ikoresha umuntu wari we wese, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana ishobora no gukoresha amabuye, kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Imana yavuze nta warorera guhanura. Kandi nkuko nababwiye aba bahanga, those guys baturusha Bibiliya kuko barayisoma cyane, barayizi, barayisoma, kandi bakora meditation hahandi ashaka kumara nk'ukwezi atavuga muri meditation. Yesu ntabwo basenga Imana yo ntiba bari gusenga Imana yo mu ijuru, ariko iyo basenga yose donc nabakozi ba Satani par excellence, bafite amabanga akomeye. Kandi Satani pour ceux qui ne le connaissent pas, c'est un archange. Archange bisobanura iki? Ni umumarayika urengeje abandi bamarayika wo hejuru cyane. Il était compté parmi les archanges, kandi nta kintu na kimwe uretse ubwiza bwo mu ijuru, uretse intebe yo mu ijuru n'umwanya yarafite mu ijuru, ni wonyine yatakaje, ibindi byose ubwenge bwose yarabumanukanye. Kandi nimba hari ikintu Satani ametriza, amahame y'Imana arayazi cyane. Yego Imana ntishobora, donc Satani ntashobora gutegeka ngo bibe, ngo ndagutegetse ni bibe, ngo avuge bikomere, no. Azi amahame y'Imana, azi yuko Imana yavuze ngo shaka uzabona, nushaka uzabona, peu importe le temps que ça va lui prendre, azashakisha ikintu akibone. Niyo mpamvu nka Luciferaze nkuko nabwiye ubushize bayishakije pendant 500 ans. Kandi nkuko nkunda kwivuga, c'est l'ennemi le plus têtu et le plus sournois qui a jamais existé dans l'histoire de l'univers, dans l'histoire de l'humanité. Ni umwanzi
ni umwanzi utajya uva ku izima kandi ufite ubugome bwa nyuma wabayeho mu mateka yisanzure. Nanze kuvuga ngo mu mateka y'abantu, da histoire de l'univers. Ni ukuvuga ngo ashobora gushakisha ikintu kizahaminga abantu, akazagishakisha imyaka n'imyaka, aho bageze akazashaka abandi bakozi bagakomerezaho, akazashaka abandi bakozi bagakomerezaho, akazashaka abandi bakozi bagakomerezaho. Nyendi kubabwira rero ngo aba bagabo iyo baguye, iyo bumvise ubuhanuzi barabwicara bakabwanariza, baba barasomye Bibiliya kandi bicara ari benshi, ntabwo bicara ari umwe, baba barasomye Bibiliya bayizi neza kandi baragiye mu meditation bakamenya niba ubuhanuzi neza buri kujyana n'aho isi yerekeza. Babona buri kujyana n'aho isi yerekeza bagahita babuhisha. Ubuhanuzi rero abakatolika ntabwo babuzi. La prophétie des papes muri iki gitabo burimo. Reka mbasomere mu mbabare nanone ngiye gusaba imbabazi abakatolika, ntabwo ari wanditse kino gitabo. Reka mbasomere agace konyine gatoya kavuga ngo umupapa wa nyuma ari uriho. Ubundi abapapa iyo babimika babaha izina ry'ubupapa, bakaba n'intuze na modo cyangwa se moto cyangwa ni nk'interuro imeze nk'intego bagendera, ariko iba yanditse mu Kilatini. Uyu mupapa rero bamwise Petrus Romanus Pierre le Romain, niko yitwa niryo zina ry'ikilatini yitwa, niryo agendera. Wa mbere we uriya yasimbuye wari Benoit wagiye mu biruko by'izabukuru cyangwa se bahagaritse, yari afite izina intuze y'ubupapa yitwa Gloria Olivae ni Dora Gloire de l'Olivier. Uyu simutindaho ariko umva ukuntu Saint Nicolas n'umweveke mu Katolike, nongere mbisubiremo, ni watanze ubuhanuzi la prophétie des papes, ubuhanuzi bw'abapapa. Umva ukuntu yavuze ngo le dernier pape sera Satan, qui prendra la forme d'un homme nommé Pierre, et le monde se prosternera devant lui. C'est l'antichrist dont parlent depuis longtemps les descripteurs de prophétie. Haraho yakomeje aravuga ngo umupapa wa nyuma azaba ari Satani. Nongere mbabwire ngo ubuhanuzi n'ubwa Saint Nicolas ntabwo ari ubwanjye. Umupapa wa nyuma azaba ari Satani uzafata ishusho y'umuntu. Satani uzafata ishusho y'umuntu, ngo kandi abantu benshi bazapfukama imbere ye. Ngo niwe ngo antikristo abadescripteurs de la prophétie bavuga. Ahangaha donc abantu benshi bavuga ukundi, ariko uyu muhanuzi niko yavuze kandi n'umweveke wa Katolike. Arakomeza aravuga ngo azayobora intama, ngo azicishe mu karengane gakomeye. Nukubwira ngo iyo urebye combination y'abari dazi dufite bisi, bitubona ko isi iri kurangira, bitubona ko isi iri kurangira. Mbere hose Satani yagenda agatera abayobozi. Ntabwo nshaka kuvuga nongere bisubire, nshaka kuvuga ko abayobozi bose bayoboye isi bose bahiswe na Satani. Hari n'abahisemo, hari n'Imana agihitamo kugira ngo bayifashe nawe kujyana umugambi wayo, kushyitsa umugambi wawe ugomba gushyika. Bashobora kuba ari nabo bakeya cyane, kuko n'ubundi Imana ntabwo ikeneye umubare mwinshi, kuko no mu ntama ikeneye bakeya, ntabwo ikeneye abantu benshi, kuko ni inzira ifunganyizanyamo bake cyane ku ijambo ry'Imana rivuga. Nubwo ishaka ko abantu bose bihana, ariko irabizi ko inzira ifunganye kandi izanyuramo bake cyane. Hari abayobozi bariho bayoboye isi, ntabwo nabasha kubavuga, Imana niyo ibazi. Imana yabahisemo ubwayo kugira ngo bayifashe, kugira ngo bayobore umugambi wayo uzagere ku mpera, bizatume intama zayo zibasha kubona uko zitambuka mu bihe bikomeye zigiye gucamo. Barahari, ariko abenshi ni Satani wabahisemo, hari naho Imana itari kujya guhitamo hari aho Satani iba yaramaze kumarika son territoire,
iyo biza kuba nko ku marcation territoire no ngo bikunda gukoreshwa ku nyamaswa ikagenda igashyira ntuze ikazenguruka ahantu imarcation territoire kugira ngo ntihagire indi nyamaswa za guhigamo. Hari ibihugu ubona byarangiye batasenga Imana rurema basenga ibigirwamana kandi nibo benshi. Mujye mwibaza impamvu Abahinde, Abashinwa, Abarusiya, Abakoreya bose iyo bateranyije baruta 1/2 cy'abantu batuye isi, kandi bakaba basenga ibigirwamana abandi bakaba badasenga batazi n'Imana rurema. Bawundi wigeze kuvuga ngo bazajya mu ijuru, sinubwo mbisubiramo. Il faut faire attention ku bintu dukora ama déclaration dukora. Il faut faire attention ku ma déclaration dukora. Mu Gifaransa bavuga ngo ça fait du nombre. Iyo Satani azengurutse hariya kari agace karimo bari abantu bose akakazengurukamo akabafata ku buryo batazi Imana rurema, batamenya Imana, bagasenga ibigirwamana, bamwe bagasenga ihene, abandi bagasenga inka, abandi bagasenga ibitungura, abandi bagasenga ibintu bimeze nk'ama monstre. Ubu ugomba kumenya impamvu. Twongere tugaruke kuri uyu mupapa uriho ubu ngubu. Murashaka muri kudutako hari muratekereza yuko atari byo, ariko nimo mushaka kumenya icyo yaje gukora mu cyaje umurimo yaje gukora. Muzarebe ikirugu yakoze aherutse gukora cy'umwaka ushize ahari umunsi umwe nzakibereka. Ubundi ikirugu kiba kirimo intama, ikirugu cya Noheli, nubwo Noheli ari ikindi kintu ntari buze kwinjiramo. Ikirugu kiba kirimo intama n'abashumba, ariko ikirugu yakoze cyari kirimo ibihunyira. Hello, ikirugu cy'ibihunyira icyo yakoze. Icya kabiri, muzarebe ahantu place bari baritiriye place de martyre. Place ni umwanya w'abahowe Imana, bari abahowe Imana bose ubwo nongeye gutanga sinye abashaka kumenya aho ibisigazo by'abahowe Imana biri, ngo murahita muhumba. Abahowe Imana bose hari place yari yarabitiriwe. Muzarebe ikintu yahateretse, igishusho yahateretse. Le pape, uyu mupapa uriho, muzarebe igishusho yahateretse. Muzajye murebe igishusho yahateretse cya Baphomet, iyi Imana y'abayiliminati, nicyo gishusho kiri kuri place de martyre. Ibindi byose ubwo ngubwo mwe mutangiye kubona isinye zabyo byose. Tugeze mu bihe bya nyuma, urebye uko abayobozi b'isi bagiye babahitamo, abayoboye isi, abakomeye mu isi, urebye uko ibintu byose bimeze, tugeze mu bihe bya nyuma. Kandi nongere mbabwire ngo abantu ntimukajye mufata muhinyurwa ibihanurwa. Niko birivuga, ntugahinyura ibihanurwa ngo nuko ngo biturutse ngo ahantu mu idini ritari ryawe, ahantu utatekereza ko biri buturuke. Oya, ahubwo mujye mubigerageza murebe. Ntimugahinyure ibihanurwa, ahubwo mujye mubigerageza murebe, mumenye uko bivuga. Rero tugeze mu bihe bya nyuma, nongere misirimo Yesu Kristo agiye kugaruka. Ndacyasenga Imana kugira ngo impe imbaraga n'ubushobozi dutangire kwigisha ibyo kugaruka kwa Kristo. Hariho abantu benshi bavuga uburyo butandukanye, ariko turagira ngo Imana iduhe icyerekezo, iduhe umurongo tugenderamo, tuvuga ibyo kugaruka kwa Kristo, kuko Yesu Kristo agiye kugaruka. Nongere mbwira abayobozi mu kurangiza, ese urebye ibyo uri gukora muri ibi bihe, cyane cyane ibihe bya Covid, ibyo uri gukora muri ibi bihe, uri gukorera nde? Washyizweho nande? Hari umuntu uherutse kunsetaranga ati nagiye no mu iteraniro, ati nagiye mu iteraniro kubera ko ntari nafashe urukingo baranyirukana, ati ngiye no muri parking hepfo bansanga baravuga ati taha, ntabwo dushaka wadukingira urusengero, vuba no muri parking utahe. Mujye mushyira nyine point d'interrogation kuri ibyo bintu byose. Hanyuma mu bibaze dukora iki? Turi mu bihe bya nyuma. Imana ibaho umugisha. Impamvu mbabwiye ibi bintu byose ni ukugira ngo tutagenda
hari umuntu wigeze kuza kuri University Butare arasenga arangije atubwira ati ngo ntabwo nyisenga nsinziriye nsigaye nsenga nkaniye kugira ngo menye ibyo sengera. Ni igihe cyo gusenga dukanuye kugira ngo tumenye dusengera. Byo gusenga dusinzirije cyararangiye. Kugira rero kugira ngo umenye ibyo usengera rero no kumenya amakuru. Kandi abantu benshi ntabwo bisaba yuko haba ubaza umu-engineer dogeri ngo akubwire uko intambara zirwanwa. Umuntu wese uri ku ntambara abakeneye amakuru. Amakuru ni ikintu gikomeye cyane mu ntambara. Niyo mpamvu Imana dushyiriye hariya kugira ngo tuyabahe. Imana rero ibaho umugisha, Imana ibane namwe, Imana igumye kubamurikishiriza umucyo mu maso hayo. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo nimujya buca iburyo cyangwa ibumoso muzumvira ijwi ryanjye muri niyo nzira aba ariyo mucamo. Ndabasabira kugira ngo iryo jwi murigire mu mitima yanyu, ribabwira ngo ahangaha niho gukandagira muhakandagire kugira ngo tuzahurire mu ijuru. Imana ibaho umugisha, reka dusenge. Mana turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye kugira neza, kubera mwiza gutegereje n'ubugingo gushaka. Muri aka kanya rero turarangije, tuvuze ku ijambo ryawe, twavuze tujijinganya, twashyizemo ubwenge buke bwinshi, twashyizemo ubumuntu, nta kintu dushoboye, ariko ushobora byose. Ubasha kubiherekeza ukabwira abantu, ukabongorera kugira ngo babashe kumenya aho gukandagira. Mwami, tugeze mu bihe bya nyuma, buri wese umushyire mu mwanya agomba guhagararamo, nk'uko wabwiye Daniyeli kugendera Daniyeli, kuko igihe nikigera uzahagarara mu mwanya wawe. Mwami, turashaka ko buri wese agira umwanya wo guhagararamo kugira ngo agutegereze. Turagutegereje, ngaho bana natwe mudufashe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.